Karibu na none kugasusuruko TV urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye inshuti zacu bakunzi bacu bakadasohoka turabasuje cyane amahoro y'Imana bane namwe uyu munsi twabategura ikiganiro cy'uburyo bateguramo ibigori ariko ukabiteka nagaruka kubyotsa ukabiteka ukabitekana amababi inyuma kandi noneho hari ukuntu umuntu ateka ikigori ntikize kumvikana mu munyu ugasanga nago bimeze neza ndasa kubereka rero ibanga riba ririmo rimwe ry'uburyo ushobora guteka ikigori kigukagitekana amababi y'inyuma yacyo kandi umunyu ukaza kwinjiramo imbere bimeze neza rero muze kudukurikirana nange nitwa Josiane iradukunda nkuko tumaze kumenyerana mu biganiro bigiye bitandukanye kandi mujye mukomeza kudukurikirana rero iki kiganiro ngiye kubereka uburyo ubigenzamo ukabiteka kandi bikaza ari ikigori kimeze neza nkuko mubibona ni ikigori cyiza cyiza cyane ngiye kubereka rero uburyo ushobora kukiryamo atari ukuvuga ngo urakirya wumva haburamo akagu k'umunyu cyangwa ushyireho umunyu mubisi ntabwo ari sawa reka rero dutangire mbereke ngabanyeho amababi y'inyuma tumaze kubitunganya mbere tsuko nabitunganyije noneho tugiye gufata amazi tuyashyire mu isafuriya noneho mbere kuko turi buze kubigenza turi gushyiramo amazi ibikombe bitatu bine ibikombe bitanu by'amazi kuko baba bisaba ngo ibigori birengerwe n'amazi gatanu abangana babwiye rituma ikigori cyumvikana mu munyu tugiye gushyiramo noneho umunyu muri aya mazi mbere y'uko dushyiramo ibigori hari ushyiramo ibigori nyuma akaza kunyanyagiza umunyu usanga hejuru ibigori byo hejuru birimo umunyu ibindi bitagezemo umunyu reka tubanze tuyashyiremo noneho turanategereza amazi asa nk'ashyuhaho umunyu uraba wamaze kwivanga turashyiramo umunyu ikiyiko kinini n'igice kugira ngo umunyu uze kumvikanamo cyane ko ibigori byacu twabitekanye n'ibishishwa byo hejuru tubanze dushyiremo gake tubone dushyireho ibigori murabona wa munyu wacu wivanze tugiye noneho gushyiraho tugiye gushyiramo ibigori byacu kubera ko umunyu wamaze kwivanga noneho ikindi kintu nababwira ntabwo uhita upfundikiza n'umufuniko ahubwo ushaka agafuka gasa neza murabibona gasa neza warangiza cyangwa se isashe mo kimwe warangiza ugapfundikiza gutya ugashyiramo agafuka kawe neza witonze kuko bifasha umwuka kugumamo imbere n'agasohotse kagasohoka ari gakeye kamenya ko ugashyizemo neza warangiza noneho ukabona kujya washyiraho umufuniko wawe ugategereza ibigori byacu twongeyemo amazi inshuro imwe kugira ngo bise kuba bihiye neza ku buryo n'umuntu ufite ikibazo cy'amenyo yabirya noneho tugiye kubikuraho tubishyire ku isahani turebe ukuntu kimeze tunumve niba wa munyu wacu wagiyemo mwakoze kubana natwe abakunzi bacu mwakurikiye uko bateka ikigori ndabizi ko hari abo biri butungure ariko ni byiza ko twungurana ibitekerezo tukajya turya neza tukarya ibintu byiza rero mwakoze kubana natwe ikigori cyacu cyahiye neza kiraryoshye murakibona gisa neza
ni byiza cyane. Rero mukomeze mubane natwe mudukurikire mukande subscribe. Wowe uri kuri channel mushyashya utari wakanda subscribe ikande n'ukunda video yacu uyisharinge kundi muntu ukande like byose ni byiza kuri twebwe. Imana rero ikomeze barinde mukurikirana ibiganiro byacu nk'uko bigomba. Njyewe na Rishosiyani iradukunda Imana ikomeze kubarinda bye.